Habyarimana rero mu muziki kindi Habyarimana ngo yari umuntu ngo wakinaga umupira ngo yakundaga sport cyane ariko rero njewe nkayoberwa ukuntu yakinaga umupira kandi yaratumbagiraga yongera nahoze mbwira abo twari hamwe ko nkiri muto nakinaga umupira w'amaguru maze bakanshyira mu wa kabiri rero hari impamvu ntabahitaga umupira waramenekaga cyangwa se baza ukamene ukavunika kuguru akumva ko abo mu wa kabiri ntabahitaga bigeze uko bigeze kigaragara umutaramu we yaparikaga imodoka ze zaparikaga ahangaha ye yari compound y'inzu ye bavuga ko ngo iyi nzu yaba yarubatswe na Kadafi byaba ari byo nta kintu na kimuzi hangire ngo murayibona nyine inzu ya Habyarimana murayibona niyo ngiyo anyway ni imodoka ze zishobora kuba zaraparkingaga ahangaha inzu ikomeye ishobora kuyikomeye kabisa kuva muri 76 kubera ko batwangiye rero kwinjiramo nyine ngo dufotore kuko bayigize ati hano ni compound iyi ni compound hejuru y'inzu ya Habyarimana ni compound nini cyane bashobora kuba barafatiragamo akantu kabisa iyi ni bambe ni balcony anyway ni balcony not compound hano ni hejuru so ashobora kuba yaricaraga aho ngaho hano ahantu hanini inzu nini ndakubwiza ukuri njye wimaje kuyigenda nini cyane ashobora kuba iyi nzu ifite hegitari eshatu kabisa zirimo umuntu umwe gusa hatuye kandi hafite ntuza hafite fence aha fensinzi Habyarimana ukuvuga ngo kana karembo ka kinjiraga mu gikari ryari irembo ryinjira mu gikari katsi rero twinjiyemo kabisa muri irembo ry'igikari kabisa ari ibiti okay inzu yo nini kabisa ubu hano ni mu gikari cya Habyarimana rero ariko bashyizemo ati niyo mpamvu batubujije rwose kuba twafotoramo imbere kandi reka dukomezemo turebe iki giti rero my friend gifite imizi kuva hasi ni ukuvuga ngo ni igiti cyakuze pe I'm telling you iki giti cy'umuryohera rero nagira ngo abantu bazi igiti cy'umuryohera bamenya amashami yacyo kayisa iyo yabaga afite abantu bakeya cyane bazaga kunywera muri aka kantuza kameze nka bingalo akabona zisaje hano ko mbona hari amantu z'amapisine arenga 3 se ni ukubera iki hari ipisine iyi ngiyi hari iyo mbonye hano nyine akangaka iyi niyo yari pisine iyi nzu ni nini pe zirakomeye kabisa hano inyuma mu gikari kayiso hano inyuma mu gikari kwa Habyarimana igaragara yakoreraga aha ngaha nayo mitingi mbere balkoni icyumba cye murareba kwa Habyarimana abajepe ngo babaga bahagaze ahangaha kuri iyi ntuza ku
utu tuntu bagombaga kuba bari inzu of course hanyuma ariko nabubwiza ukuri ibi biti ntabwo nigeze mbibonaho nigeze mbonaho ibi biti byo kwa Habyarimana yafite ibiti binini nka for instance ibiti navyo ntabwo wapfa kubyizera ngo what is going on kuceri cyo giti cyambe cyabaga gikuze bingana bityo so iyi ni compound ye yose duhagaze muri ka kantu kabaje of course duhagaze mu kantu z'akabaje of course aka ngaka kabisa babaga barimo okay tugasohotsemo rero kabisa tugiye kureba what is going on mutaramu ngo hejega ngo yarafite ubworozi yarafite rero ngo harimo na vewiti ntabwo bakibwita akabenzi basigaye bakita vewiti Habyarimana yarafite ibiti birebire cyane kabona kandi kantu ko abajipe barindiragamo of course zamani ngiye ngo murareba kandi kantu kameze nk'akagwa ahangaha niho ye ngo yakoreraga ubworozi bwe ngiye ngo murakareba nako gasa nk'aho gafensinzwe kabona kabisa nubwo harimo imyaka akabona ko hari kwa Habyarimana aho yororeraga ahangaha kabisa reka tuze tuhegere neza ryari irembo rero ryazanaga Habyarimana muri za vewiti ze ryari irembo murabona ko ari haruguru gutya aho twavuye naho ngaho kabisa naha rero ryari irembo rye ryo kuza mu matungo ye kiva ku irembo rye ryamwinjizaga mu matungo ye aha hari inzu rero za urabona iyi nzu ngire ngo murayibona yari aho yororeye of course naho ngaho mubona hepfo aho yororeye aha niho amatungo ye yabaga rero kabisa murabona ko amazu batarayaza mu mani murabona ibintu uza ko ibintu uza by'ingurube n'ibi kabisa ngibi ibi byari ibi ibintu uza bya vewiti izi ngaha ngire ngo murabireba ngibi kabisa murahabona neza noneho murahareba neza noneho kabisa ngo murareba aho ngaho gutya ari masaka indege ya Habyarimana ngo bayiva bigasi nk'aho ngaho kabisa aho ngaho rero cyangwa se ni urukuta rwa compound ibi rero ni ibisigazwa by'indege ya Habyarimana ntabwo wapfa kubibona gutyo ngira ngo urabona ko ari akageti niko kinjiramo ahangaha kugira ngo urebe ibisigazwa by'indege ya Habyarimana hanyuma rero bamurashe bate ngira ngo uwamurashe ashobora kuba yaramurasiye aha gutya gutya kuko niho masaka bafuraho bivugwa ko ariko intuza ye yagize bamurasiye indege ye yari iturutse aho ngaho gutya aho ngaho kuri ako gasozi hanyuma amurashirira mukubitira hano ikompora mutaramu rero araza street ahita aza indege ye ngaha aho yaguye bari banyumye ntabwo ibingibi ni ukuza kubisura ukwabyo ariko rero nk'umuntu ushaka amakuru nanjye ndikozemo akazi ngira ngo murayibona iyo ni imipine iyi ni imipine rwose yido iyi iri aho ngaho iyi ngiyi iyo ni imipine y'indege ya Habyarimana iyi ishobora kuba yari intuza iki kimubona cyo cy'igitare cyari iki nka injini y'imodoka y'indege aha ngire ngo iri ngiri muraribona ryo nibaba iri ngiri ngo muraribona ryo nibaba amakuru ni ukuyashaka hasi hejuru rero ngayo nguko ngire ngo ntacyo mutabonye hano kabisa
acyo mutabonye kaisa eh nuko rero mutaramu bamushyize hasi eh Habyarimana rero mu muziki kindi Habyarimana ngo yari umuntu ngo wakinaga umupira ngo yakundaga sport cyane ariko rero ngewe nkayoberwa ukuntu yakinaga umupira kandi yaratumbagiraga eh